Abantu banjye, mvuga na salamu alaikum, muhita mubona ko ibintu byaryoshye cyangwa mubona ko bitari byaryoha neza cyane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsingi namwe aracyari madima madimbi, 5 kuri 3 bya bya bindi, ndetse gucunga aza mwinyo abanyamwinyo. Dore amenyo arenze umunwa, dore mwinyo ni kuri WhatsApp. Mwinyo, mwinyo, mama yangu, mwinyo we, mwinyo, mwinyo, amenyo abona amada. Ehe, ndatewe mwinyo ari kumwe na madamu natari kaswiti kuri bashari gacira amenyo. Dore ko kimeze gusa, bashari gacira amenyo nta yewe byakubwiye ni ko ziba gatsindwa. Urimo urancamo ugaseka, mbega ukuntu muri yo kuriya wenyine uri kumbwira cyangwa ziba nawe, ziba nawe. Dore ko kimeze gusa, dore ko kimeze. Mbega ana like, comment gacyo shi ndayibitse, njye nayibitse. Shi yarakaye, ajya kuri Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, atamubwiye. Shi nicaye nawe, chérie, gashira amenyo, bébé, birakureba. Sweetie, kicwe n'ubururu, bobo, bébé, urakapfa gusa. Urabona chérie, gashira amenyo, ndekura. Dore uko kimeze, wimfatafata ari bébé za bébé wanjye, ziba ariko ziba ziba ziba. Okay, fata nawe ujye kurya isi, ndayanze. Reka nkina nkeneye telefone, urayanze bébé. Aho rero boka, aho rero sweetie, aho nyine watebye kare gucunga kujya kureba aza gipangu. Uyu mutipe afite amenyo, afitemo igipangu hagati indani mu menyo. Urebe yewe, afite igipangu mu menyo. Mapengu, mapengu, mama yangu, mapengu, gucunga nako kabiranga. Abandi bébé, iko nyine ibyo. Sweetie, watebye kare bamba, aho nyine ayedisa abandi bana mapenzi kizunguzungu, yegoko. Mapengu, yewe yewe, mama ihi, sweetie, avoka cyama nanjye bakabinkorera biriya bintu. Mapengu, dore afite inyinya y'amenyo ane. Chérie, bata ku munyenga, yewe we, kiraremera, gifite iromenga cyarapfuye. Kino gikobwa gifite ibiro byinshi cyane. Uriya umuntu wa mbere ugumye uremereye ni umuntu wapfuye. Ye chérie, reka kiture tujye kurya isi shaki. Arahenereza mugiyeye. Ehe, uzi gahunda bano bantu sha mapenzi n'ikizunguzungu. Reka njye kureba uri sweet, bombo, avoka, shokora, inkweto yanjye ndi kumana yandushe gusa. Chérie, uretse kanshinya, reka nguye keya. Abandi batanga keya, ndeba, uretse gato nkubwire kandi bébé. Yewe ukuntu, yewe abandi bantu, yewe yewe ukuntu babigenzaga ntiwagiye. Chérie, aho nyine bébé, aho shokora, yewe we, nimbe nabo chérie ukuntu babigenzaga mu mayungu ngo tipu tapu tipu tapu nyakwemera. Ibyo birakureba, afite jarugore ni rubi cyane ukuntu giteye. Chérie, bombo, iki samusanze ikizunguzungu nyine turemerana. Sibamusanze gapfe gapfe aha, ariko ndijaje ari mani mani bébé shokora mama zibaje katasiwe ntabwo uzi gutanga keya, ntanga keya neza. Baseka, ngerageza. Chérie, ukasha amenyo, ndapfuye. Umugore afite, urebe ukuntu gisa, ni kibi cyane, kirakaze, ni kibi, kirakakaye. Bébé yo, shokora, avoka, urabona bakoraga ngo swipo swapa. Yewe we bébé, aha, fata no kumumetso, kwa no kumumetso urebe, kwa no kumumetso urebe. Chérie, chérie, gashira amenyo nyine nuko mama ndi guprofita. Komeza, komeza kumena umutwe, biretse gato urambona. Komeza, komeza chérie, kangweza nyekeya bamuteruye. 200 kweli zaruzingo. Uretse nkwerekeye batanga keya gute? Ushaka keya iyo utari umukobwa gutya nawe umujyanye. Reka nkwereke wari unjyanye, ahita amwikorera. Aha, uri tayari? Uri tayari? Tugere ujye kubikora rero. Ngwino bikore, bikore. Yewe, iracitse, niba ari nyicitse numva ndapfuye we, iracitse. Yari yashu, dore yashu. Ega sindahaga. Ntarahaga we, subira indani tujye gukora akazi. Barakubeshye, ndapfuye, irinsubiye ariko wapi we, tugende wa musenzi we, gapfe gatsindwe. Ntabwo ndaza ngo urambwira ngo nyenye wapi wapi, nta soni. Assalamu alaikum.